Inteko Ishinga Amategeko ikorana n'abaturage mu buryo bunyuranye, harimo n'ibikorwa by'amahuriro ashobora kwifashishwa mu kumenyekanisha no gusobanurira abaturage amategeko yatowe, cyane cyane areba ubuzima bwabo bwa buri munsi. Kuva ku itariki ya 31 Ukwakira kugeza ku ya 1 Ugushyingo 2025, abanyamuryango b'Ihuriro ry'Abanyarwandakazi bari mu Nteko Ishinga Amategeko FFRP n'Ihuriro ry'abagize Inteko Ishinga Amategeko baharanira imibereho myiza y'abaturage n'iterambere RPRPD bazasura uturere twose two mu Rwanda. Reka turebe icyo ibi bikorwa bigamije. Nyuma y'uko tubonye rero hari ibibazo binyuranye mu miryango, cyane cyane bishingiye ku kutamenya amategeko no kudasobanukirwa neza ihame ry'uburinganire, twashyize muri gahunda y'ibikorwa y'ihuriro igikorwa cy'ubukangurambaga ku itegeko rigenga abantu n'umuryango. Impamvu yabyo nyamukuru ikaba ari ukugira ngo dusobanurire abaturage ingingo zimwe na zimwe ziri muri iryo tegeko zifite aho zihurira n'ubuzima bwabo bwa buri munsi, ndetse tubashe no kuganira n'inzego zinyuranye kugira ngo twumve imbogamizi baba bahura nazo mu gushyira mu bikorwa iryo tegeko. Iki gikorwa kandi kigamije gukora ubukangurambaga mu rubyiruko, tubashishikariza kwitabira serivisi z'ubuzima bw'imyororokere ndetse no kwirinda inda zitateganyijwe. Tuzakorana inama n'abaturage ndetse dutange n'ibiganiro kuri radiyo z'abaturage za RBA. Tukaba dushishikariza rero abaturage kuzitabira izo nama ndetse no gutangamo ibitekerezo kugira ngo turusheho gushakira hamwe ibisubizo bituma tugira umuryango utekanye. Imiryango myiza iba urufatiro rw'iterambere ry'igihugu. Ni ubuhe butumwa mushyiriye abaturage ku bijyanye n'itegeko rigenga abaturage n'umuryango? Ni ukwibutsa abagize umuryango inshingano zabo cyane cyane umugabo n'umugore, ariko n'abana bakamenya ko buri wese, yaba umugabo, yaba umugore, yaba umwana, afite uruhare mu kubaka umuryango, ndetse buri wese, yaba umugabo cyangwa umugore, agaha agaciro ibyo umwe muri bo akora, n'iyo umwe muri bo yaba adakora ka kazi gahemberwa, ibyo dukunze kwita unpaid work. Niba umwe muri bo akora ako kazi kagahabwa agaciro, mugenzi we akagaha agaciro, byafasha kugira ngo wa muryango ubeho neza kandi utekanye. Twakongera tuti urubyiruko ni imbaraga z'igihugu cyacu. Kubafasha kwita ku buzima bwabo bw'imyororokere no kwirinda inda zitateganyijwe ni inshingano yacu twese. Ibyo tuzibandaho ni ugushishikariza urubyiruko kwita no kubungabunga ubuzima bwabo bw'imyororokere, basaba amakuru ahakwiye. Nanone ikindi tuzibandaho ni ukwibutsa urubyiruko uburemere bw'ingaruka mbi ruhura nazo iyo rwishoye mu ngeso mbi, harimo ubusambanyi, kunywa ibiyobyabwenge ndetse n'izindi zitandukanye. Nanone ikindi tuzibandaho ni ukujyana ibiganiro n'inzego z'ubuzima ziha serivisi urubyiruko, hagamijwe kumenya ubwitabire uko buhagaze, uko urubyiruko rwitabira, ndetse n'ingaruka bahura nazo ku mpande zombi. Navuga ngo ntuzabure.